Chérie, bite? Ni byiza, chérie. Umeze neza? Amakuru? Nabonye amafaranga. Wayakuye he? Sombye ngo bakubwira ngo uriya muhungu ni imbwa, nta kintu yakumarira. Yego. Sawa. Ayo mafaranga wayakuye he? Nakoze ikiyede ahantu ukwezi kose, bahise bamenya. Barambwiye ko ukeneye inkweto ngo 5000. Yego. Ndakira. Sawa rero, turi kumwe. 5000 byonyine? Hmm? Kandi ufite amafaranga menshi. Ushaka ndi se? Iyi mpereza 10,000 nyine nza kuza gusukisha. Eh, no kwishukisha? Akira. Irakoze. Eh, Wanguriye n'amavuta se? Akira. Irakoze. Sha, unasiko. Nta kindi, ibibazo byose ufite bimbwire. Ndashaka kugura ipantaro y'umweru. Ifite na anniversaire ya Aline. Na bridal shower ya Anita. Ndashaka no kujya kureba Nyambo yabyaye. Akira. Iyi urakoze. Nta kindi kibazo. Ndaza kujya no kujya mu cyaro kureba mama.